Muhagare mbabwire. Urimo urashaka kubwira? Wowe nashaka kubwira. Ariko se ubu urashaka kumbwira iki? Yesu. Niba umukubise simbi. Ahubwo nanjye. Nizere ko umuterese, nizere ko umuterese. Shabyore mwana, si umukobwa mbonye hari. Bigenze gute? Ahubwo mwana, menya yarize karate. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Fresh man, bica. Ahubwo karashyushye wewe, karashyushye imeze Karashi bite? Wabaga meze sawa man. Undi se wabaga he? Niberaga iriya za Gikondo. Cyane nawe umeze nk'umuntu ucitse urupfu. Yesu, nk'umuntu wari upfu. Ntabwo bizi man, wowe ukuntu imodoka yangonze nkamenya akanakuba. Ese ko mbese nanarebye? Nanjye se naroye burya. Ahubwo nibagiye purake zayo. Ahubwo noneho nanjye numvaga avuga, nkumva avuga n'ibintu by'amafu. Ibintu bya Yesu, naho kumbi n'amenyo. Nta menyo man yakunze. Cyane bw'igishyuhahu. Wowe nabura muzantwerera n'100,000, nabura njye kuyagura ko baciye 200,000. Ubwo se nakugura nde? Ndashaka ko Iyo mihanda irakabije, iyi mihanda y'imana irakabije. Twagira ngo ni imyugariro. Niyo ndimo ndagenda ku igare, ngenda mfite ubwoba. Ndetse n'urwo indege yakugonze yari imeze nako ngajya yasiga indege. Njyewe numvaga ngira ngo ni icyogajuru. Oya. Aya ni Imodoka ntabwo yagonga umuntu ngo imugire. Ntabwo yamugira uko. Ni indege, ni Ni indege. indege, iyo ni Ni indege. imodoka. Y'indege ryaguhubukiye mu kanwa. Mwese uba ahantu hacamo indege, ubwo imodoka yaba yakubise. Ariko sobanura mugani. Ariko aba bana aba ntabwo baranyobera, imodoka irakugonga ahubwo nanarugarukiyeho. Cyane agaswa ari upfuye pe. Ariko kwegera yangonge hariya mu kabuga ka Gikondo. Iyo modoka ibanza yari ifite ibiro. Yego mwana, ibaze kugira ngo umuti kuri amenyo ihita ivanamo. Dore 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 n'inkovu, dore dore dore, ntabwo irakira. Ahubwo iyo modoka mwana, ako nze kuba guhaye miliyoni kuko naga Na miliyoni. Real naribagiwe purake zayo. Iki ni iki muno nacyuze. We ubundi mbere na mbere kugira ngo bakugonge, bakugonge urimo urareba plaque, we wari Rwaragiye utarusaza ari urusore, uzi ko imodoka iramugonga umuntu agahita asaza neza neza. Dore ubundi wowe ikigukandagizaho ipine uhita ureba plaque ugahita uyifotora. Uri kubyumva? Ikigukandagizaho. Ubu cyari cyasinze, ubu cyari cyasinze. Ye Mutesi we, bimeze bite? Hameze neza shani. Ko wari warabuze. Ngubu iyo bagonga nka Nta n'imibare ni Urimo satanisha. Jya kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe. Yampaye inka, uramenye ako kantu ni kabi. Yampaye inka ruhuzandekwe, turashize. Ariko se ntuze nawe hari nk'akeza. Mwe nahareba ntabwo ngira amaso. Agatsinda wagira ngo imodoka yaramugonze, imusigira ibitekerezo byo Nawe kuba. nawe zakugonga. Iyo mihanda yawe uri kureba hariya ku buryo Hanyuma se bari abana barabashaka? Bariya abana reba ko narebeza. Erega wibuke ko kuba nawe wenda waragonzwe n'imodoka ukiri mutoya, ariko wirengagize ko ubu warashaje. Warashaje. Warashaje, ubwo nta kuntu iyo mihanda yawe wajya kwereka. Ntabwo uri kubona abasaza aribo bene inama. Nawe warashaje, ko wasaje imburagihe. Wowe washaje. Ubwo rero wajya Imodoka yarakagonze igasigira ibitekerezo byo kurarikira abakobwa mwana. Ntabwo nashaje. Ubwo wabeshya abantu ngo urashaje. Reka ari impanuka nubwo. Impanuka ni gute ihita ikumeresha ubwanwa ugahita ukuka n'amenyo? Baba we. Ngo ni impanuka ye. Ni impanuka nahuye Ariko nayo. karashyushye none uranyemera, hanyuma Izo Nawe uragendera ku igare cyangwa ku moto, kuri moto dem. Ndabona njya mbona urigihindaho cyane bureka. Umutipe arimo arabeshya, ntabwo ari nuze yigeze imugoma. Washa yabeshya mwana. N'icyogajuru. N'icyo basha cyangwa iteye. Uriya mwana njye numva mushaka. Wese ko ushaje, abana Barashaje. baramuga. Barabona gusaza bituma umuntu adashaka umugore. Wegeye pa ibyo bipengu byawe wajya kubigana imbere. Wowe nta Ariko se ubwo reka nkubaze. 99. Ariko se ubundi Iyo hari agakobwa gatoya k'imyaka 18. Ariko reka nkubaze, we nubwo yajya guha akabizu yajya asoma muri izo nyinya zawe. Ubwo se ntabwo ari inyama? Akabizu Ni karacyabaza. Ni ibipengu. amapengu nawe. Yamera nk'umuntu. Akabizu nakirengagiza. Nk'umuntu uri kuri gatabombo, nk'umuntu uri gutanga. Wagira ngo ni cya giriyane. Uragira ngo umunjyanane. Inde? Ahubwo muri buve muri ayo magambo. Reka reka. Genda ngiye. Nzakurogesha. Wajya utuza ko wewe nta Akashakira nzakica. Yesu. Jesus is Lord. Urimo urashaka kubwira nde? Wowe nashaka kubwira. Ariko se ubu urashaka kumbwira iki? Muja amaseka ati nse habaye icyuzi. Uzi ukuntu bambwiye ngo ni wowe bashaka, ngo ari wowe ugenda ngo Karashije. Njye ntabwo ndimo. Wambwa. Umuntu wakuze urukingarura nabibonye. Oya, ngo ni wowe bashaka, ngo kubera ngo ari wowe musore ngo uturimo. Nikutira ndi menyo imodoka yawe mu kamenya abiri, none wagira ngo bamaremo Ariko sundi wa mukobwa. Uzi uruce muhaye. Arambwiye ubundi ngo ngewe ngo ndi umwana, ngo nagira umusore ngo muri mwe ngo agenda, ngo ngewe ngo ndi umwana. Ntabwo ndimo. Ngo niwe. Njyewe. Ngo arashaka ko mukundana. Ntihagenda uyu Ngo arashaka ko Uva mu nzu. mukundana. Ashaka reka nigendere. Umva se, umva se. Yampaye inka ruhuzandekwe, turashize. Nyine uriya muhungu yarambwiye ngo muramubwiye ngo murankunda. Jesu! Uriya nta muhungu Ariko uzi uriya. turakubita imbwa hakaza n'imisega. Mbese uriya muhungu nyine niko yarambwiye ngo muramubwiye ngo wumva ntabwo Yarakubwiye uriya nta rushyi muhaye. Niba umukubise simbi. Ahubwo nawe. Shaka kwikomereza jya ureka imbesire nka ziriya. Ntabikubwiraga ngo ugiye kurya icyana, none dore nyine saa 8. Rero ko njye nikokeye amenyo. Ese kuko Yesu! ntiyamurya cyane? Yo. Hanyuma si wabaye ubaye iki mwana? Mu byihorere mwana. Nizere ko umuterese. Shabyihorere mwana, si umukobwa mbonye hari. Bigenze gute? Ahubwo mwana menya yarize karate. Nkorera sub, like, share na comment, maze undemere.